Muraho neza nshuti zacu mwe mudukurikirana umunsi ku munsi. Iyi ni YouTube channel yanjye ibagezaho amasomo y'amategeko y'umuhanda, ibyapa n'ibisobanuro byabyo, ndetse tukanakosora hamwe ibibazo biba byaje mu kizamini cya provisoire buri munsi. Ubu rero tugiye kubona muri iyi video, uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibibazo byaje mu kizamini cya provisoire cyakozwe tariki 22 z'ukwa cyenda 2025. Nyamuneka ugeze kuri channel bwa mbere, wowe utarakora subscribe, kora subscribe, like, comment, share, kugira ngo ujye ubona amasomo yose tugenda dushyiraho buri munsi, kubera ko ntayatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsindira provisoire yawe. Hano kuyitsindira provisoire, intego yacu ni ugukora rimwe ugatsindira provisoire yawe. Gukora rimwe ugatsinda tugatsinda ni nk'umuco uturanga hano kuyitsindira provisoire. Nyamuneka impamvu mbafashe umwanya nk'uyu tugakosora hamwe bino bibazo ni ukubera ko bino bibazo biragenda bikagaruka, ugasanga ibibazo bigera muri 12 dukozwe muri kino kizamini cyakozwe uyu munsi byose bije mu kizamini cyawe uri bukore. Nyamuneka rero nizeye ko tugiye kubona muri video, ugiye gufata ikaye n'ikaramu dukosorera hamwe, uraza kuza kutubwira muri comment amanota wari bugire muri kino kizamini cyakozwe uyu munsi. Gusa tuzajya ku kibazo cya mbere, munyemere tumaze dukosorera hamwe ikibazo nabayemo umukoro ubwo twakosoraga ikizamini cyakozwe tariki 20 z'ukwa cyenda 2025. Nk'ibisanzwe nk'uko tumenyeranye, iyo tumaze gukosora ikizamini ku mpera ya video mbabaza ikibazo kigendanye n'ibibazo byabajijwe uwo munsi. Hano ikibazo cyaragiraga kiti: ku kinyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana, igice kirenga ku biziga ntikigomba kurenga ibipimo bikurikira. Ese ni ibihe bipimo? A. Inyuma ni metero 3. B. Imbere ni metero 2.70. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano rero kino kibazo mwagisubije neza. Ku bantu mwagerageje gusubiza muri comments nabonye mwaragikoze rwose, ndabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha. Rero hano igisubizo cy'ukuri cyari B. Imbere ni metero 2.70. Kimwe nk'uko bavuga imbere ni metero 2 na santimetero 70, byose ni kimwe. Hano rero kino kibazo hari ukundi bakibaza bikaza kurangira igisubizo kibaye C, A na B akaza kuba ari ibisubizo by'ukuri. Ni igihe kuri A bazaba batubwira ngo inyuma ni metero 3 na santimetero 50, naho imbere ni metero 2 na santimetero 70 cyangwa se metero 2.70. Byose rero mba mbikubwiye mbere y'igihe kugira ngo nuramuka uhuye nabyo uzabashe kubisubiza neza cyane. Ikibazo cya mbere uyu munsi cyagiraga kiti: ese icyapa kimenyesha kugendera mu muhanda ubisikanirwamo gifite A. Ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. B. Ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. C. Ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. D. Ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. Hano ndizera wamaze guhitamo igisubizo cy'ukuri wacyanditse mu gakayi kawe. Ese wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari A, ni ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara, cyangwa ni B, ni ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera ndetse n'ikirango cy'umukara? Ese ni C, ni ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara, cyangwa ni D, ni ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara? Hano igisubizo cy'ukuri rero ni B. Ishusho ni mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera ndetse n'ikirango cy'umukara. Nyamuneka iki ni cyo cyapa kitubwira ukugendera mu muhanda ubisikanirwamo. Icyo cyapa rero ku bantu mutakizi nakizanye rwose, kino kibazo nakongera kukunanira. Icyapa ni iki ngiki, uri kubona ko ishusho ni mpande eshatu mu ibara ritukura cyangwa se umuzenguruko utukura, ubuso bwera ndetse n'ibirango mu ibara ry'umukara. Iki cyapa kigomba gushyirwa ahantu hari umuhanda wagenderwagamo mu cyerekezo kimwe ariko winjira mu wundi muhanda ugenderwa mu byerekezo bibiri, cyangwa se mu muhanda ugenda ubisikanirwamo. Wowe nk'umuyobozi uvuye mu muhanda w'icyerekezo kimwe ugiye kwinjira mu muhanda ugenda ubisikanirwamo, imbere yawe hagomba kuba hari kino cyapa kibanza kukuburira mbere y'uko winjira muri uwo muhanda. Twakomeje rero no ku kibazo gikurikira. Ese urenze mu nsisiro ukahasanga ibyapa bibiri iburyo bwawe bimenyesha ko irangira ry'imirimo, bitewe n'icyo ibyo byapa bimenyesha wagendera ku wuhe muvuduko? Ibyapa bibiri ni ibingibi uri kubona imbere yacu. Uri kubona ko icyapa cya mbere kiri kutubuza kurenza umuvuduko wa kilometero 30 mu isaha. Hakaba hari kwiyungaho ikindi cyapa kiri kutubwira ngo kiri mu bwoko bw'ibyapa biburira, kiri kutubwira ngo muri ako gace hari imirimo iri gukorerwa, imirimo iri gukorerwa mu muhanda muri ako gace. Noneho imbere hari ikindi cyapa cya kabiri aricyo uri kubona, cyo kiri kutubwira ngo ni iherezo ry'ibyabuzwaga mu karere, iherezo ry'ibyabuzwaga byose mu karere. Hakaba hari kwiyungaho naho ikindi cyapa kitubwira ngo ni irangira ry'imirimo yakorerwaga muri ako gace. Ngo noneho ngo wagendera kuwuhe muvuduko? A ni kilometero 70 ku isaha, B ni ibirometero 50 mu isaha, C ni ibirometero 40 mu isaha, D ni ibirometero 80 mu isaha. Wowe uri kubona wagendera kuwuhe muvuduko? Ndizera wamaze gusubiza igisubizo cy'ukuri mu gakayi kawe. Ese ni A ni kilometero 70 mu isaha, cyangwa ni B ni kilometero 50 mu isaha, C ni C ni kilometero 40 mu isaha, cyangwa ni D ni kilometero 80 mu isaha? Hano igisubizo cy'ukuri ni D, wagendera ku muvuduko wa kilometero 80 mu isaha. Twakomeje no ku kibazo cya gatatu. Iyo imizigo isumba impera y'inyuma y'ikinyabiziga aho metero irenga, igice gihera cy'imizigo kigomba kugaragazwa n'iki? Iyo imizigo isumba impera y'inyuma y'ikinyabiziga aho metero irenga, igice gihera cy'imizigo kigomba kugaragazwa n'iki? Ese kigomba kugaragazwa n'iki? A ku manywa ni agatambaro gatukura gafite nibura santimetero 50 z'uruhande. B iyo amatara agomba gucanwa ni itara ritukura cyangwa akagarurarumuri gatukura. C A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A ku manywa ni agatambaro gatukura gafite nibura santimetero 50 z'uruhande, cyangwa ni B iyo amatara agomba gucanwa ni itara ritukura cyangwa akagarurarumuri k'umutuku. C A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aho A iri kutubwira ngo ku manywa ni agatambaro gatukura gafite nibura santimetero 50 z'uruhande, naho B yo ikatubwira ngo iyo amatara agomba gucanwa ni itara ritukura cyangwa akagarurarumuri gatukura. Ubwo iyo tuvuze ngo niyo amatara agomba gucanwa ni cya gihe nyine saa 12 z'umugoroba ziba zigeze, amatara aba agomba gucanwa. Twakomeje n'ikibazo cya kane. Ikibazo cya kane kiragira kiti ese abayobozi b'amatungo bagomba kuba bafite imyaka ingahe? Abayobozi b'amatungo bagomba kuba bafite imyaka ingahe? Ese ubona ari ingahe? Ni A bagomba kuba bafite imyaka 7, cyangwa ni B bagomba kuba bafite imyaka 14, ese ni C bagomba kuba bafite imyaka 15, cyangwa ni D bagomba kuba bafite imyaka 18. Ese uri kubona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A bagomba kuba bafite imyaka 7, cyangwa ni B bagomba kuba bafite imyaka 14, ese ni C bagomba kuba bafite imyaka 15, cyangwa ni D bagomba kuba bafite imyaka 18. Hano rero igisubizo cy'ukuri ni B, abayobozi b'amatungo bagomba kuba bafite imyaka 14. Twakomeje no ku kibazo cya gatanu. Ufite uruhushya rw'agateganyo yemerewe gutwara mu nzira nyabagendwa ibihe binyabiziga? Ese ufite uruhushya rw'agateganyo yemerewe gutwara mu nzira nyabagendwa ibihe biziga? A yemerewe gutwara ibinyabiziga byose igihe ari kumwe n'uwigisha ufite uburenganzira bwo mu rwego rw'imodoka atwaye. B yemerewe gutwara ibinyabiziga byose. C nta na rimwe abyemerewe. D A na C ni ibisubizo by'ukuri. Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A yemerewe gutwara ibinyabiziga byose igihe ari kumwe n'uwigisha ufite uburenganzira bwo mu rwego rw'imodoka atwaye, cyangwa ni B yemerewe gutwara ibinyabiziga byose, ese ni C nta na rimwe abyemerewe, cyangwa ni D A na C ni ibisubizo by'ukuri. Hano igisubizo cy'ukuri ni A yemerewe gutwara ibinyabiziga byose igihe ari kumwe n'uwigisha ufite uburenganzira bwo mu rwego rw'imodoka atwaye. Twakomeje n'ikibazo cya gatandatu. Imbura zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho aha hakurikira. Ese ni hehe? Ngo imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho aha hakurikira: A. Mu nsisiro cyangwa ahandi hose. B. Ahegereye inyamaswa zikurura. C. Hafi y'amatungo. D. Nta gisubizo gikwiye kirimo. Uri kubona igisubizo gikwiye ari iki? Ese ni A, ni mu nsisiro gusa, ni mu nsisiro cyangwa ahandi hose, cyangwa ni B, ahegereye inyamaswa zikurura? Ese ni C, hafi y'amatungo, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano rero igisubizo cy'ukuri ni A, ni mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Nyamuneka kino kibazo nibaramuka bakikubajije kuri A bakubwira ati ni mu nsisiro gusa, uzahitemo ko ari nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kubera ko imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Twakomeje n'ikibazo cya karindwi. Iki cyapa gisobanura iki? Wowe uri kubona iki cyapa gisobanura iki? Iki cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa bibuza. Gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera, ibirango by'umukara ndetse n'umurongo ucishijemo mu ibara ritukura. A. Birabujijwe ku kinyabiziga bitwara abakozi ba leta. B. Birabujijwe guhagarara umwanya munini. C. Birabujijwe ku binyabiziga by'abikorera ku giti cyabo. D. Parikingi. Wowe uri kubona iki cyapa gisobanura iki? Ese ni A, birabujijwe ku binyabiziga bitwara abakozi ba leta, cyangwa ni B, birabujijwe guhagarara umwanya munini? Ese ni C, birabujijwe ku binyabiziga by'abikorera ku giti cyabo, cyangwa ni D, parikingi? Iki cyapa rero kiratubwira ngo birabujijwe guhagarara umwanya munini. Igisubizo cy'ukuri hano ni B. Twakomeje n'ikibazo cya munani. Sorry. Ikibazo cya munani kiragira kiti ibimenyetso by'agateganyo bigizwe n'imitemeri y'ibara risa n'icunga rihishije bishobora gusimbura ibi bikurikira. Ibimenyetso by'agateganyo bigizwe n'imitemeri y'ibara risa n'icunga rihishije bishobora gusimbura ibi bikurikira. Ese bishobora gusimbura iki? A. Imirongo yera irombereje idacagaguye gusa. B. Imirongo yera irombereje idacagaguye n'icagaguye. C. Imirongo icagaguye n'idacagaguye ibangikanye. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri iki? Ese ni A, ni imirongo yera irombereje idacagaguye gusa, cyangwa ni B, ni imirongo yera irombereje idacagaguye n'icagaguye? Ese ni C, ni imirongo icagaguye n'idacagaguye ibangikanye, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni B, ni imirongo yera irombereje idacagaguye ndetse n'icagaguye. Twakomeje n'ikibazo cya cyenda. Gutwara ikinyabiziga wasinze. Ese gutwara ikinyabiziga wasinze? A. Biremewe ku binyabiziga by'abikorera ku giti cyabo. B. Biremewe nijoro. C. Birabujijwe ku binyabiziga byose bifite moteri. D. Ibisubizo byose nibyo. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, biremewe ku binyabiziga by'abikorera ku giti cyabo, cyangwa ni B, biremewe nijoro? Ese ni C, birabujijwe ku binyabiziga byose bifite moteri, cyangwa ni D, ibisubizo byose nibyo? Hano igisubizo cy'ukuri ni C, gutwara wasinze birabujijwe ku binyabiziga byose bifite moteri. Twakomeje n'ikibazo cya 10. Ikibazo cya 10 kiragira kiti uretse igihe hari amategeko yihariye akurikizwa muri ako karere, ikinyabiziga cyose gihagaze umwanya muto cyangwa munini iyo gihagaze mu mwanya wo ku ruhande wagenewe abanyamaguru kugira ngo bashobore kugenda batagombye kunyura mu muhanda, umuyobozi agomba kubasigira akayira gafite nibura ibipimo bikurikira by'ubugari. Uretse igihe hari amategeko yihariye akurikizwa muri ako karere, ikinyabiziga cyose gihagaze umwanya muto cyangwa munini iyo gihagaze mu mwanya wo ku ruhande wagenewe abanyamaguru kugira ngo bashobore kugenda batagombye kunyura mu muhanda, umuyobozi agomba kubasigira akayira gafite byibura ibipimo bikurikira by'ubugari. Ese ni ibihe bipimo? A. Ni metero 1, B. Ni metero 2, C. Ni metero 3, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni metero 1, cyangwa ni B, ni metero 2? Ese ni C ni metero 3 cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ndizera rero hano wamaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, wacyanditse no mu gakayi kawe. Hano igisubizo cy'ukuri ni A, ni metero 1. Umuyobozi aba agomba kubasigira umwanya ungana na metero 1 y'ubugari. Twakomeje n'ikibazo gikurikira. Ese ishusho y'icyapa kivuga ugukikira bitegetswe ni A mpande 3, B uruziga, C urukiramende, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Wowe uri kubona hano ishusho y'icyapa kivuga ugukikira bitegetswe ari iyihe? Ese ni A ni mpande 3 cyangwa ni B ni uruziga? Ese ni C ni urukiramende cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni B, ni uruziga. Icyapa kivuga ugukikira bitegetswe, ishusho ni uruziga. Icyo cyapa rwose ku bantu mutakizi nakizanye, ni iki ngiki. Uri kubona ko ishusho ni uruziga, gifite ubuso bw'ubururu ndetse n'akaranga cyerekezo mu ibara ryera. Twakomeje n'ikibazo cya 12. Ikibazo cya 12 kiragira kiti: ese ni ryari uva mu murongo wari urimo mwagendaga mubangikanye? Ni ryari uva mu murongo wari urimo mwagendaga mubangikanye? A ni igihe ugiye kwihuta, B ni igihe ugiye guhindura icyerekezo ubikora ucana itara ndangacyerekezo cy'aho ugiye kugana, C A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A ni igihe ugiye kwihuta cyangwa ni B ni igihe ugiye guhindura icyerekezo ubikora ucana itara ndangacyerekezo cy'aho ugiye kugana? Ese ni C A na B ni ibisubizo by'ukuri cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano rero igisubizo cy'ukuri ni B, ni igihe ugiye guhindura icyerekezo ubikora ucana itara ndangacyerekezo cy'aho ugiye kugana. Nyamuneka niba utari wahisemo B, bino bibazo biragaruka buri munsi, nikigaruka rwose uhitemo B. Ikibazo cya 13 kiragira kiti: ese iyo mu muhanda hashushanyijemo umurongo wera ucagaguye ntugomba? Iyo mu muhanda hashushanyijemo umurongo wera ucagaguye ntugomba: A ngomba kujya mu kindi gice cy'umuhanda, B ushobora kujya mu kindi gice cy'umuhanda bibaye ngombwa, C agomba guhagarika ikinyabiziga, D nta gisubizo cy'ukuri. Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A ngomba kujya mu kindi gice cy'umuhanda cyangwa ni B ushobora kujya mu kindi gice cy'umuhanda bibaye ngombwa? Ese ni C agomba guhagarika ikinyabiziga cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri? Hano igisubizo cy'ukuri ni B, ushobora kujya mu kindi gice cy'umuhanda bibaye ngombwa. Nyamuneka iyo bavuze umurongo ushushanyije mu muhanda wera ucagaguye ni uyu nguyu, ni uyu uri kubonamo hano rwose. Mu gihe hashushanyijemo uyu murongo mu muhanda uba ugomba kujya mu kindi gice cy'umuhanda bibaye ngombwa, nko mu gihe ugiye kunyuranaho, igihe ugiye kuba wajya mu kindi gice cy'umuhanda ushaka guhindukira, mbese mu gihe ubona bitateza icyago. Ariko mu gihe mu muhanda hashushanyijemo uyu murongo wera udacagaguye, uyu wo nta na rimwe uba wemerewe kuwurenga, biba bibujijwe kuwurenga. Mu gihe uyu ucagaguye urawurenga mu gihe bibaye ngombwa cyangwa se mu gihe bitateza icyago, ariko uyu nguyu wo ntabwo uba wemerewe kuwurenga. Ndizera ko imirongo yo mumaze kuyisobanukirwa. Twakomeje n'ikibazo cya 14. Ese kugira ngo ikinyabiziga kive ahantu hari urwondo cyangwa hanyerera bidasanzwe, hashobora gukoreshwa uburyo bukurikira. Kugira ngo ikinyabiziga kive ahantu hari urwondo cyangwa hanyerera bidasanzwe, hashobora gukoreshwa uburyo bukurikira. Ese ni ubuhe? Inziga zishobora gushyirwaho udushyundo, B inziga zishobora gushyirwaho iminyururu irwanya ubunyerere, C A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A ni inziga zishobora gushyirwaho udushyundo cyangwa ni B ni inziga zishobora gushyirwaho iminyururu irwanya ubunyerere? Ese ni C A na B ni ibisubizo by'ukuri cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano rero igisubizo cy'ukuri ni B. Ni inziga zishobora gushyirwaho iminyururu irwanya ubunyereri. Nyamuneka niba utari wahisemo B, nizere ko kino kibazo nikigaruka uraza guhitamo B, kubera ko ni inziga zishobora gushyirwaho iminyururu irwanya ubunyerere. Twakomeje n'ikibazo cya 15. Ikibazo cya 15 kiragira kiti: ibyapa by'inyongera bishobora kumenyesha. Ibyapa by'inyongera bishobora kumenyesha iki? A. Ibitegetswe byihariye. B. Ubugerwa cyangwa amarenga rusange cyangwa ibibujijwe ndetse n'ibitegetswe byihariye. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Uri kubona ni igisubizo cy'ukuri. Ese ni A ni ibitegetswe byihariye, cyangwa ni B ni ubugerure cyangwa amarenga rusange cyangwa ibibujijwe ndetse n'ibitegetswe byihariye? Ese ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri, aho ari kutubwira ngo ni ibitegetswe byihariye, naho B yo ikatubwira ngo ni ubugerure cyangwa amarenga rusange cyangwa ibibujijwe ndetse n'ibitegetswe byihariye. Twakomeje n'ikibazo cya 16. Ikibazo cya 16 kiragira kiti: ese ni abahe bayobozi badategetswe kugendana uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga? Ni abahe bayobozi badategetswe kugendana uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga? A. Ni abayobozi b'ingabo z'igihugu. B. Ni abayobozi bataramara umwaka mu Rwanda iyo bafite uruhushya mpuzamahanga rwo gutwara ibinyabiziga rwatanzwe mu gihugu cyasinyeho ayo masezerano. C. Ni abayobozi b'ibinyamitende. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ese ni A ni abayobozi b'ingabo z'igihugu, cyane B ni abayobozi bataramara umwaka mu Rwanda iyo bafite uruhushya mpuzamahanga rwo gutwara ikinyabiziga rwatanzwe mu gihugu cyasinye ayo masezerano. Nyamuneka hano igisubizo cy'ukuri ni B, ni abayobozi bataramara umwaka mu Rwanda iyo bafite uruhushya mpuzamahanga rwo gutwara ikinyabiziga rwatanzwe mu gihugu cyasinye ayo masezerano. Twakomeje n'ikibazo cya 17. Ese iki cyapa gisobanura iki? A. Parikingi. B. Aho za otobisi zihagarara. C. Aho gari ya moshi zihagarara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aho uri kubona ni igisubizo cy'ukuri iki? Ese ni A ni parikingi, cyangwa ni B aho za otobisi zihagarara? Ese ni C ni aho gari ya moshi zihagarara, cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Kino cyapa kiratubwira parikingi. Nyamuneka igisubizo cy'ukuri hano ni A, parikingi. Twakomeje n'ikibazo cya 18. Ese iki cyapa cyerekana ko bibujijwe kuvuza amahoni kirangwa na? Icyapa cyerekana ko bibujijwe kuvuza amahoni kirangwa n'iki? A. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umukara. B. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umweru. C. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru, ikirango cy'umukara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri iki? Ese ni A ni ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umukara, cyangwa ni B ni ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umweru? C ni C ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru, ikirango cy'umukara, cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri ni C, ni ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru ndetse n'ikirango mu ibara ry'umukara. Nyamuneka icyo cyapa rwose ntakizanye ku bantu mutakizi, ni iki ngiki. Nk'uko twabikoze uri kubona ko ishusho ni uruziga, ubuso bwera, umuzenguruko utukura ndetse ikirango cyo ni umukara. Rero iki ni cyo cyapa cyerekana ko bibujijwe kuvuza amahoni. Twakomeje n'ikibazo cya 19. Ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga akwiriye kumenya mu gihe akurikiye umuyobozi w'ikinyamitende ibiri kandi imodoka y'umweru iri gusubira inyuma ijya mu muhanda? Ese ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga akwiriye kumenya mu gihe akurikiye umuyobozi w'ikinyamitende ibiri kandi imodoka y'umweru iri gusubira inyuma ijya mu muhanda? A. Umuyobozi w'ikinyabiziga gisubira inyuma azahagarara nabona umuyobozi w'ikinyamitende ibiri. B. Umuyobozi w'ikinyamitende ibiri ashobora gusaba umuyobozi w'ikinyabiziga gisubira inyuma guhagarara. C. Amatara yo guhagarara ashobora kuzima ikinyabiziga gikomeza gusubira inyuma. D. Umuyobozi w'ikinyamitende ashobora guhagarara bitunguranye. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A? Umuyobozi w'ikinyabiziga gisubira inyuma azahagarara nabona umuyobozi w'ikinyamitende ibiri, cyangwa ni B? Umuyobozi w'ikinyamitende ibiri ashobora gusaba umuyobozi w'ikinyabiziga gisubira inyuma guhagarara. Ese ni C? Amatara yo guhagarara ashobora kuzima ikinyabiziga kigakomeza gusubira inyuma, cyangwa ni D? Umuyobozi w'ikinyamitende ashobora guhagarara bitunguranye. Hano rero igisubizo cy'ukuri ni D. Ni uko umuyobozi w'ikinyamitende ibiri ashobora guhagarara bitunguranye. Nyamuneka wowe nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ukurikiye umuyobozi w'ikinyamitende ibiri, uba ugomba kumenya ko umuyobozi w'ikinyamitende ibiri ashobora guhagarara bitunguranye. Twakomeje n'ikibazo cya 20. Ese itara ryo guhagarara rya feri uribwirwa n'iki iyo ryakiye rimwe n'itara riranga imodoka? Itara ryo guhagarara rya feri uribwirwa n'iki iyo ryakiye rimwe n'itara riranga imodoka? A. Urumuri ruragabanuka. B. Urumuri rushobora kwiyongera. C. Haka amatara atandukanye. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A? Urumuri ruragabanuka, cyangwa ni B? Urumuri rushobora kwiyongera. Ese ni C? Haka amatara atandukanye, cyangwa ni D? Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano rero igisubizo cy'ukuri ni B. Urumuri rurushaho kwiyongera. Hano igisubizo cy'ukuri ni B. Urumuri rurushaho kwiyongera. Nyamuneka itara ryo guhagarara rya feri iyo ryakiye rimwe n'itara riranga imodoka, urumuri rurushaho kwiyongera. Twakomeje no ku kibazo cya bonasi. Iki ni cya kibazo rwose cya nyuma cyiza rwose, wowe twabanye muri iyi videwo, wowe wakoze like, share, comment, ugiye gukomeza utubwire n'igisubizo cya kino kibazo cya nyuma. Ese iki cyapa gisobanura iki? Wowe twabanye muri videwo uri kubona iki cyapa gisobanuye iki? Cyapa twahuye nacyo kenshi gashobotse, twagisobanuye kenshi cyane rwose. Ugiye kutubwira, ese ni A? Ni ukugendera mu muhanda ubisikanirwamo. B. Ni ukugendera mu muhanda ubisikanirwamo ntibyemewe. C. Cyerekana aho umunyegare agomba kunyura. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Ugiye kutubwira muri comment. Gusa kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa biburira, gifite ishusho ni mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bwa ndetse n'ibirango by'umukara. Rero mugiye kutubwira muri comment. Gusa wowe twabanye muri videwo, wowe wakoze subscribe, wowe wakoze like, wowe wakoze share, mwese ndabashimiye cyane. Imana ibahe umugisha. Namwe murimo kwitegura gukora ikizamini cya provisoire, tubifurije amahirwe masa kandi Imana izabibafashemo. Turabakunda cyane, mukomeze mugire ibihe byiza cyane. Ciao ciao.